ubwo ku itariki ya 29 z'ukwa karindwi 2022 wari umuyobozi wa gereza icyo gihe ariwe Kayumba Innocent yakoresheje inama y'abagororwa muri rusange. Hanyuma kubera ikibazo cya corona cyari kimaze gukomera, nta miryango yasuraga abagororwa n'abagororwa nibabo bakibonana n'imiryango yabo kubera covid. Bashyizeho uburyo bwo koherezwa amafaranga ku bagororwa bwa momo peyi. Hanyuma ubwo buryo kubera uburyo imiryango yoherezaga n'aboherezwaga amafaranga bari benshi, biteza ikibazo cy'uko habayemo gutinda cyane kw'imikorere bakoreshaga sisiteme, aho bashoboraga kohereza amafaranga ukaba wayabona nyuma y'ukwezi barayakohereje cyangwa rimwe na rimwe ntunayabona. So adukoresha inama yatubwiye ko icyo nicyo cyari ikibazo gikomeye mu bagororwa, aho batabonaga amafaranga aburijwe n'imiryango. Adusaba yuko twatekereza, nubwo ubuyobozi buriho bufite bwa gereza bufite n'abahayi tubabishinzwe, natwe ubwacu twakwicara tukareba icyakorwa kugira ngo icyo kibazo gikemuke. Habaye hari inama twagira ubuyobozi cyangwa natwe ubwacu uko tubyumva byaba inyunganizi byafasha gereza nk'abahari bafite ikibazo. So abantu icyo gihe habayeho inama n'ubwo ari umuyobozi w'abagororwa, nyuma y'uko diregiteri arangiza inama ye baraduhamagara abantu bazi ibyerekeranye na za software n'uburyo programme zikorwa. Hanyuma turaterana dukora team twiga kuri icyo kibazo, tuza kugera ku mwanzuro w'igishushanyo mbonera cy'uburyo hakubakwa programme yoroshye imikorere ya system n'abagororwa. Duhagarariwe n'umuyobozi wacu muri gereza w'umugororwa duhagarariye nawe utuvugira witwa Nshimiye Eric. Icyo gitekerezo bakimugejeje ku muyobozi wa gereza avuga ati, nk'uko mwabidusabye twizeye kuri ibi ngibi ni bitwagezeho, mwadufasha mukareba uburyo byashyirwa mu bikorwa. So nk'umuntu ntanagize wenda nabinyuze ku ruhande, ni njye warushaga abandi mu kubyumva no mu gushushanya n'icyo gishushanyo, nabigizemo uruhare hafi 70%. So baze no kuba ari njye bahitamo ujya kubimusobanura nk'umuyobozi. Icyo gihe tubonana yahamagawe n'abashinzwe iby'ikoranabuhanga muri gereza, mbasobanura igishushanyo mbonera cy'uburyo ibintu byakorwa, baza kubyapuruva kuko icyo gihe yahise abwira uwari umwungirije Eric yuko ibyo bintu twayabikurikirana akareba uko bimeze. Baza gusanga kuko ibyo bintu bikozwe haba mu gufasha abagororwa na sisiteme porogaramu yubatse, ibibazo byakemuka muri rusange byari bihari. Natinze byaje gushyirwa mu bikorwa, bansabye ko nakwerekera abashinzwe ikoranabuhanga kuri gereza. Iyo sisiteme irubakwa, itangira no gukora mu kwezi kwa munani mu matariki abanza. Yatangiye gukora, ikora neza, ikemura ibibazo byari bisanzwe bihari. So nyuma y'aho ngaho rero nibwo umuyobozi wa gereza Kayumba mu kwa munani gutyo kuri kuva mu ntangiriro kujyamo hagati mu matariki 10-18 gutyo, yatangiye kujya nkumaho muri gereza. Ku bundi biba bigoye ko umugororwa yabona umuyobozi wa gereza, ni ibintu biba bitoroshye. Akajya nkumaho akansaba ko namufasha ibintu bimwe na bimwe binoroshye, n'umuntu wese yakwikorera akumva uyu munsi arambwiye ngo nimufashe kongera volume ya telefone, akambwira ngo kompiyuta ye ntibona urumuri nkarwongera, utubazo twa hato na hato. Ariko muri icyo gihe akanangira n'inama, akangira inama akambwira ati, ibintu ushoboye ni byinshi, uzareke ibyaha wakoraga, wakorera igihugu pe. Mbona yari nk'umubyeyi icyo gihe, nta kibazo. Akanambwira ati, n'ikibazo uzagira muri gereza nzagufasha nk'umuntu nawe wabashije kudufasha kuba wadukorera porogaramu itugejeje kuri uyu musaruro. So nyuma yaho rero nibwo mu matariki 20 z'ukwa munani nibwo nawe yaje kumpamagara. Mbere ubundi twahuraga kuri gereza, wenda sinzi niba muzakora urugendo, wenda yakundaga kwicara imbere ya gereza apana muri ofisi aho yabaga. Icyo gihe rero nibwo yanzamuye muri ofisi ye, noneho mu matariki 21 gutyo nzamura muri ofisi ye. Nyuma arangije aranyicaza arambwira ati, hari ibintu ngira ngo by'amatsiko nshaka kukubaza. Ticara arangije arambwira ati, ariko buriya ati, ufite ubumenyi bwakura amafaranga kuri konti y'umuntu ukayashyira ku yindi konti? Uko niko yambaza. Mbanza kumuhakanira ndamubwira ni ibyo bintu biragoye, ntabwo nabasha kubikora nk'uko wabubwira ubuntu, kuko sinari nzi impamvu bimbajije.
gusa maze kumusubiza ko bidashoboka bigohe yarahindutse mode twari dusanzwe tuvuganamo nk'iyo umuntu w'incudu nk'uko wenda hari umuntu yaba asanzwe gufasha irahinduka mbona atangiye kurakara kigera mbabwira wari wanzamuye kuko kujya kuri ofisi bagwa gucunagereza ubwerekezo amabwira ko asubiza muri gereza ariko kuva icyo gihe ntiyongera kumpamaho hashira nk'iminsi itanu itandatu kandi ubundi nta minsi birashira agatahumyeho ngo tuvugane arangije arongera ampamagara nyuma y'iminsi itandatu ndabyibuka byari ku wa gatandatu arambwira ati ariko ati ibyo nakubajije ati waransuzuguye cyangwa waciye amasitake cyangwa ugira ngo nta makuru mba mfite ndamubwira ati ntabwo nabishobora ibyo wambwiye biragoye hanyuma ariko ubu nyine yari yahindutse ubona atari nk'umuntu uri kuvuga mu buryo buri furendiri nyine bw'ubushuti arambwira ati wa muginga we ati ubu ngubu urabona ushaka kujya ukina nanjye ati umaze kumenyera ku buryo usigaye n'ibyo uzi wabimbeshya gutyo nyine niko yambwiye njyewe mbonye ibintu asa nk'utangiye kujya agira ahinduka atangira kujya abwira nabi ndamubwira kuko sinari nzi impamvu ari kubibaza ndamubwira ni mbere narabikoraga ariko ubu ngubu n'inama ahora kungira ntabwo nabikora narabiretse mfite gahunda yo kuzavara narahindutse kwinjira ku makuru abitse kuri mudasobwa nibyo bita guhakinga kuba wabwicinga sekirite bashyizeho uwo ukagira aho badashaka kugera nta burenganzira ufite mubwira yuko mbere nabikoraga ko yari abizi hanyuma mubwira ko ubu ntabikora nk'inama ahora tugira nabiretse icyo gihe nasubije muri gereza umunsi ukurikiyeho ku cyumweru arongera ntumaho icyo gihe ariko byari mu manyuma ya saa sita mu masaha munani amaze kuntumaho arambwira ati noneho rero ati ndagira ngo mubaze ubu nguhaye ibikoresho wakora ibyo bintu ati ubu wabikora ati tuve mu byo kuvuga ngo warahindutse ubu ngushakiye ibikoresho wakora ibyo ngusabye ugakura amafaranga kuri konti ukayashyira ku yindi mbanza kumuhakanira ndamubwira ni ubu ngubu sinzi ko byashoboka ni netiwaka bakaba barazihinduye ni igihe maze mfunze nshaka kugira nk'usobanura icyo gihe yambwiye nawe arambwira ati ndabona ibyo asigaye mubwira usigaye umeze nk'umuntu utagishaka kunyumva atumenya wari utazi uwo ndiwe ni uko yambwiye ariko hagati aho usibye ko wenda njyewe nari yagize amahirwe yo kuvugana nawe bitewe na sisiteme ubundi kayumbuye umubona hano imbere yanyu ni umuntu ukomeye kuri gereza ku buryo no kubonana nawe kuri gereza akenshi abantu bakubonaga ugiye baravugaga bati nutagaruka ubwo turamenya uko byagenze ko icyo gihe muraza no kubimenya muzanabireba ni nabwo muri gereza ya Nyarugenge abantu bamwe bavunikaga abandi bakajya kwa muganga babakubita gereza yari imeze nabi bijya no mu itangazamakuru abanyamakuru barabivuga gusa nyine ibintu rero byaje guhinduka ku itariki cumi n'enye nijoro ubwo ni kuri cumi n'eshanu mu masaha munani z'ijoro nibwo hano nari njyanye muri gereza nagiye kubona mbona baraje murumva muri gereza tugira uburyo abagororwa bicungira umutekano n'uburyo abacungagereza bacunga hanze abari bashinzwe umutekano w'ijoro icyo gihe baje kumbeba aho nari njyanye abagororwa ni mwimbe kuko umucungagereza dushaka ahagarara kuri gereza akabwira abashinzwe umutekano w'abagororwa bakajya kugushaka yabo nibo baje kundeba aho nari njyanye bamaze kuza kundeba barambyutsa barambwira ati hanze baragushaka nubwo bambwiye ko ari diregiteri nshaka barambwira ati hanze baratubwiye ngo baragushaka ngira ubwoba ntambara teni ndababaza ni se bigenze bite barambwira bati baratubwiye ati tukuzane wihuta ati nta gihe cyo gutinda ubwo nshatse kwanga kuko urumva ntabwo warwanya abashinzwe umutekano baba imbere biba ngombwa ko nsa nk'ugiye ku gahato ariko ndavuga ni sinzi uko biri kugenda ngeze hanze nasanze kayumba ahagaze yari yambaye imyenda isanzwe ya sivire ari kumwe n'umwesikoti witwa agasirimu nsanga bahagaze hanze ya gereza saa munani z'ijoro ari kumwe n'umwesikoti witwa agasirimu bambaye sivire hanyuma hari akazu kaba kuri gereza ku muryango basakiramo mbere y'uko winjira niko bamfashe banjyanamo barangije
Kayumba akora mu gikapu yari cyangwa giteretse aho ngaho akuramo laptop y'umukara imeze nk'iyo ngiyo ya positive. Arangije aho yinyirika arambwira ati ino laptop yabasha gukora bya byo nakubashije, nuko yambwiye niriwe nzuyaza n'ubwo bo nari mfite namubwiye ntiyabikora rwose. Arangije arambwira ati rero kora uko ushoboye uyiformate, maze kumwemerera ko yabikora yarambwiye yanshyiriyeho internet yarankonekitinze akoresheje icyo gihe wifi ya telefone. Arangije arambwira ati instaramo banza uyiformate, niko yambwiye ati numara kuyiformata wesitaremo amaprogramu yose akenewe yagufasha gukora ibyo bintu, niko yambwiye. Ndangije ndayafata ndayiformata kuko nkuko yari yabinsabye ndabikora, nesitaremo za programu ndabanza ndanodinga. Bigeze mu masaha 10:15 11 ndangije arambwira ati noneho usubiye muri gereza ngiye turavugana mu gitondo. Ariko hagati aho iyo kompyuta twakoresheje yari yavuye yari yo muri ofisi ya direkiteri wungirije iyo positive. Ubwo ndangije kubikora ansubiza muri gereza mu masaha 11, bugiye kujya bumaze gucya nka saa moya n'igice saa mbiri kuko ntagisubiyeyo ndakomeza ndaryama. Baza nanone kundeba barambwira ati direkiteri aragutumye aragushaka. Ubwo ndasohoka ngera kuri gereza baranyandika igitabo kwandikamo cy'aho ugiye, aranzamura njyana muri ofisi. Tuhageze ubwumvirane naraye mbimwemereye mfite ubwoba nazi uko ibintu bimeze, porogaramu nazinsiteye nk'umuntu nyine ubwo sinzi ko napfuye nabisobanura ariko nabikoze mfite ubwoba pe nakubeshya. Mu gitondo cyawo ubwo byari ku itariki 15 mu masaha mbiri, ubwo ngeze muri ofisi arambwira ati noneho rero ati ubu ngiye ukuntu tugiye kubikora ati ngiye kukuzanira amakarita, niko yambwiye ati rero noneho amakarita ujye undebera ba nyirayo amafaranga afite kuri konti. Urabona ku ikarita aba ariho umwirondoro, izina rya nyir'ikarita, hariho nimero ya konti ye na nimero y'ikarita n'igihe izarangirira, nibyo yandi ku ikarita. Arasohoka aragenda ndansiga muri ofisi. Uwo wari umuhungu wakoragamo wari ushinzwe kubika ibintu by'amakarita witwa Bugingo, niwe bagarukanye bagarukana uwo Bugingo afite amakarita yagiraga 9 atandukanye, harimo aya Imani agera muri 5 kuko Imani afite amakarita 5 ariko ayo yandi yari ay'abagororwa bandi. So aya arambwira ati noneho tugenda ureba ari software izo bita za e-bypass nizo bita za bincrox n'amasisteme ayo ngayo bakoresha bahakinga n'amasisteme akoreshwa bahakinga zitwa za e-bypass nizo bita za bincrox izo bita za VPN pro nizo twakoreshaga tugira ngo tugaragaze ko uwagerageje kwinjira kuri banki ari nko mu Bushinwa atari mu Rwanda. Ubwo nkoresha VPN ndabanza ngaragaza ko turi mu Bushinwa, nkoresha bincrox. Bincrox niyo ushyiramo identification nimero y'ikarita yo igatispa ikorya spoofing ikakwereka details z'ikarita ikakwereka ati iyi ni ikarita runaka yafatiye kuri banki branch ni tariki n'iyi ibalancing. Noneho kugira ngo umenye amafaranga iyo karita ifite nyakuri ukora ibyo bita cut ni ukuvuga ngo hari ama website agurisha ibintu online, ho uragenda ugafata produce zitandukanye. Urugero wenda ukagura amamashini, ukagura intebe, ukagura ibyo ugiye kugura babishyira mu cyo bita kati. Kati niyo iba ifite totari. Ifite totari. Urumva twaraverifayingaga twahereye kuri sample y'400,000. Noneho nkashyiramo ikarita kugira ngo umenye amafaranga umuntu afiteho iyo ugiye kwishyura gukora payment mbere y'uko bakohereza izo bita za one time passcode bakohereza kugira ngo barebe ko ariwe nyir'ikarita n'ibiki. Barabanza bakakubaza bakakugura ngo winjizemo nimero y'ikarita, niko bigenda ugashyiramo n'izina rya nyir'ikarita. Iyo ushatse gukora payment mbere y'uko ugera aha security nta mafaranga ufite kuri konti kuko ikarita niyo ihuza konti n'ibindi bikorwa bisanzwe, nta mafaranga ufite kuri konti barayidenayinga ntabwo batuma ugera ahakurikiye. Tugashyiramo tukabona wapi, tukavuga ati ntayo afiteho tukayishyira ku ruhande. Tugashyiramo tukabona wapi ati ntayo afiteho tukayishyira ku ruhande. Tuza kugera kuri Yayimana
Ayman afite amakonti atanu yose aba muri Barclays Bank y'Ubwongereza ariko aratandukanye harimo iyo nabonye ya saving hari izindi za business z'ama business hari n'indi iri personal ya current account n'amakonti agiye atandukanye twara verifyinze mu makarita abiri dusanga nawo nta mafaranga ariyo ariko tugeze ku ikarita ya gatatu ariyo ya business yakoreshaga tubona 2400 barayiverifyinze batujyana kuri next page ndamubwira nangaha ntariho niko namubwiye ko twaga twicanye nawe ari kubireba ibyo ndi gukora none arambwiye ati subira inyuma noneho wongera igiciro turebe subira inyuma ndongera kuko twara verifyinze tugera hafi muri 1,000,000 igikora ikikwereka ko amafaranga ariho 2,500 by'amadolari ko twakoreshaga Amazon noneho tubona koko ikarita iriho amafaranga agaragara arangije arambwiye ati noneho ati ikintu ugiye gukora wowe ugiye kujya kuri iyo konti kuko ku ikarita hariho nimero ya konti unyimurira amafaranga ariho ngenda guha konti uyashyiraho mpita mubwira ntabwo ibyo bishoboka ntabwo byakunda ibyo bisaba ibintu byinshi mu mubara nabihinduye ntibyarakomeye ariko namubwiye ariko iyo namubwiraga ikintu nsa nk'uhakana yahita agahinduka mbona yahindutse ndamubwira ariko ikintu twakora yiyaha niko namubwiye ntitwayikoresha nko mu guhaha ubwo tujya online njyewe bamfunga vuba vuba yari itaraza yari itaratangira gukora dufunga kuko yaje ejo bundi muri korani ubwo yamenyekanye twashyizeho za jumaya neza narinzi tujya online twandika online website zo mu rwanda batuzanira lisite zisigaye zikora tujya kuri vuba vuba ambaza uko ikora tujyamo ndareba uko byari bimeze ufungura konti bakakubaza nimero yawe ya telefone ukayishyiramo umwirondoro wawe ugahitamo ibicuruzwa ndabimusobanurira arangije arambwira ati rero atureka dukore tubanze duhahe turebe uko bimeze ariko ntabwo nkoresha icyo gihe nani apulikasiyo ya vuba vuba kuko ntabwo ijya muri mashini bisaba uba ufite telefone ya smart twayitesitinze turi kureba dukoresheje telefone yakoreshaga ya samusange S8 niyo yakoreshaga icyo gihe arangije arambwira ati ariko tubikorera kuri iyo telefone yanjye arambwira ati reka nze nshake izindi telefone na nimero ya simukadi dukoresha ati turebe uko bimeze nibwo yahamagaye mutamaniyo niwe wari ushinzwe amakuru muri gereza aramubwira ati nzanira ibizibito waba ufite by'amasimukadi n'amatelefone hano muri ofisi icyo gihe mutamaniyo yazanye muri simukadi zigera nko muri 14-15 duhitamo iyo harimo iza tigo eyateri duhitamo dufate emutiyeni tuyishyiramo azana na simatifone iyo simatifone anayuza nayo irimo pasiwadi ya nyirayo biba ngombwa ko mbanza nkakuramo pasiwadi kugira ngo tubashe kubona gushyiramo simukadi kure ndabifata mbangamuramo pasiwadi mfata ya simukadi nyishyira muri telefone turejisitaringa kuri vuba vuba ariko icyo gihe ubwo twari turi gukoresha noneho netiwaka ya gereza niyo twakoreshaga ariko n'ubundi muri telefone hajyamo za VPN ushobora guhindura lokasiyo ukagaragaza aho utari n'iki ibyo birangiye tumaze kubikora gutyo nibwo we yambwiye ati rero nuzana urabona iyo umaze kurejisitaringa ushyizemo amazina yawe imeri ukoresha nimero hari kode wohereza kuri simukadi ubwo simukadi twakoreshaga ariyo bita Gashema Faust niyo mazina yari ariho ngo nta nubwo muzi ariko niyo ni umugororwa tumaze kugeramo imbere nibwo noneho bahita baguha lisite y'amasupamaketi akorera na vuba vuba arambwiye ati noneho tuzana turangije iyo umaze gukora kati nibwo ukora payimenti noneho turaprosesinga totari byari bigeze mu 1,900 na 8,900 turaprosesinga nk'abantu bamaze guhitamo hahita haza payimenti metodi nibwo bakubaza urishyura ukoresheje ikarita urishyura ari uko ibintu bikugezeho urishyura ukoresheje mobayiro mane ugahitamo ibyo ushaka gukoresha twahisemo ko twishyura dukoresheje ikarita kuko ikarita ya imani yari masitakadi yari afite masitakadi na viza zitandukanye dushyiramo umwirondoro w'ikarita dushyiramo ariko amazina turayahindura twita ba Gashema kuko urumva ku ikarita ushyiramo nimero y'ikarita bakakubaza amazina ya nyir'ikarita ugashyiramo igihe izarangira noneho iyo uhindukije ikarita habaho icyo bita CCV number ni imibare itatu iba iri inyuma y'ikarita nyuma y'umurongo nayo tuyishyiramo dukanda pay iyo ukoze pay araloadinga page noneho agahita haza page akanuze akadirishya wuzuzamo iyo bita one time passcode OTP iba ari imibare itandatu
nta bushake yabe na gato nari mfite bwo kugira ngo nkore iki cyaha kuko nagikozwe ari umugambi wateguwe n'abayobozi ba gereza ngiye mbikora hejuru y'uko habanje no kubaho kwanga hazamo byo kugerageza kungaragariza nko kumera ubwoba nk'aho nahura n'ingaruka zikomeye n'umuntu wari uri muri gereza rero nshaka no kurengera amagara yanjye nahisemo kugikora rwakinga nawe abikoze simbihakana ariko nta bushake na buke bwo gukora iki cyaha nakoze nakoze mfite kuko habanje nabanje no kubihakana abayitera ubwoba mbona ibintu birakomeye no kubikora nabaye nk'uwirokora kandi nyuma yaho iyo nza kuba mfite umugambi wo gukora icyaha nabaye gutanga n'amakuru